Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe arabaza ati se gusiba iminsi abantu babangikanyamo imana cyangwa se bumvikana mu gukora icyaha biremewe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Gusiba ku minsi abantu bahuriraho bakora icyaha cyangwa se babangikanya imana, iyo minsi kuyisiba ntacyo bitwaye muri Islam. Gusa icyitonderwa ni uko igomba kuba itari iminsi uw'Islamu bwabujije gusibamo, nko ku munsi wa gatanu cyangwa se ku munsi wa gatandatu, keretse kuwufatanyije n'uwubanjirije cyangwa se akawufatanya n'uwukurikira. Ariko nanone ikindi cyitonderwa aho ngaho cyane kurushaho ni uko bidakwiye ko umuntu abigira ihame kuri we cyangwa se ngo abigire inyigisho yigisha abantu abashishikarize gusiba cyangwa se gukora ibada runaka cyangwa gusoma Qur'ani isura runaka cyangwa se amajuzu runaka. Iyo ubishyize mu bice runaka ukabisa nk'ubigize nk'inyigisho cyangwa se nk'umugenzo uzajya ukorwa n'abayisilamu kuri uwo munsi, icyo gihe bibaye igihimbano. Naho uramutse wigishije abayisilamu ko uwo munsi ari umunsi wo kwiyegereza Imana, nawe ukabikora nk'umunsi wo kwiyegereza Imana no gusaba Imana imbabazi no gutakambira Imana ko uburakari bwawe bwajya kure yawe, icyo gihe ntacyo bitwaye. Ariko ntugire isengesho cyangwa se ibada runaka ugira nk'itegeko ntakuka ryigishwa cyangwa se rihozwaho. Wallahu a'lam.